ikaze mu ikinamico murage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembero urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico murage maze ubigireho byinshi byubaka. Nzunguwe watutunguye n'ukuri pe. Use twagushimira dute muvandimwe. Niyo kize cyagutunguye kuko kanya. Wanaje nkabafasha guteka. Ko miko gyari yemeje guteka se watumye yegera igikoni. Ahubwo sinari nzi kuzi no guteka bigezaho. Wanyemeje pe. Ndetse se byabagabo twigiriyo tumaze gushaka. Ugira ngo ubusire batere hari cyo butatwigisha kanya. Ibyo uvuze ni ukuri nzo. Mikwe, umbabare rwose ariko sinari ngamije kukujomba igikwasi. Cyare ikiganiro gisanzwe rwose. Oya nta kibazo nzo. Ahubwo nge nari nakomeje guceceka ntekereza ukuntu wadukwaye ibintu byiza nk'ibi n'ukuntu nari narakwikomye. Nibyo navuga ko nawe abantu kwa gushimira nzu. Ni ukuri pe. Kudusura muri ibi bihe bigoye, ukaza udutuye, ukanabitegura. Sha, Imana izakujyanira mugani wa wawundi. Umva kandi kanyangira. Uhera tuhubwo tuzakugumana iteka ryose. Ibyo munyifurije mwese nabyumvise kandi ntabwo ari bibi. Ntano nanjye ndabakunda rwose. Muri umuryango wanjye kandi ndabubaha cyane. Nta cyiza rero nabarenza ngishoboye rwose. Watubaye hafi inzu urayivuga urabizi. Kutacika intege wadufashije kongera gusubiza ubwenge ku gihe pe. Rwarerugiye barusenyutse ariko namwe mwantatse. Mumpakanye nanjye mbashimire. Nzanaje nikandagira ariko mpageze umutuzo nahasanze. Wanshimishije cyane rwose. Mukomereza ho pe nzu. Rwose nagize igihe cyo kukureba nabi ndanabisabira imbabazi pe. Ariko ubu tweretse ko kuba uri umuvandimwe ukunda umuryango wacu. Ibihe tumazemo iminsi iyo tutagira abavandimwe benshi n'inshuti ntitwari gusangira nk'uko. Kanya ndakumva. Nawe uzanyemerere rimwe nimbona ubushobozi ngo usabe imbabazi mu buryo bufatika kuko nagufashe nabi cyane. Yo Mikwe, Kanyange rwose ndamwizera imbabazi buriya yaraziguhaye kera. Yewe nzu, sinabihamya pe. Kuko ibibazo byose nashyizemo umuryango wanjye ninjye wabyijyanyemo ngo ndashaka kubyara umuhungu. Yewe hari wenda iyo tuba twarafashe igihe cyo kubiganiraho niba byarageze aha hose. Ariko se niyo wambabarira uhambabarira inkoni nagukubise nk'ukubita inzoka kuko kandi uri umugore nishakiye nk'ukuze. Ibyo bigarura iki koko? None se ko mbona mugiye kuntaba mu nama abavandi. Ubwo ni murira mwemi ndahuza n'indeke ndi. Muragira ngo nanjye mbafashe se? Oya nzu, agahinda n'ipfunwe mfite. Sarinda mbijyana mu nda y'isi. Gushaka umwana w'umuhungu cyane byankoresheje amaronerwa nazibabarije. Icyakoze ndabiciye iruhande. Hari ubwo twabonaga rwose umeze nk'uwahanzweho da. Nzu, nakubise umugore wanjye atwite inda nari naramwitereye ubwanjye kandi nabwo muhatiye gukora imibonano. Iyo ndivamo Kanyange ntiyandeka. Ubu mba ndihe ko? Ese ubundi ibyo wabyihoreye kuko byarangiye ibiganiro cy'imikwe? Urashaka kumbabaza gusa. Ariko mureke yatubivuge Kanya. Ndahamya neza rwose ko bibafasha gukira ibyo bikomere bibaremereye ku mutima. Nzu, uwo mwana utarabaye uzi ko yari umuhungu. Burya tekereza imihana nirutsemo ibyo natanze byose nshaka umuhungu nka mubyari wanjye narangiza nkamwica. Ahubwo nanjye nta kindi nkwiye uretse urupfu. Oya se kandi Mikwe, hanyuma se Kanyange n'abakobwa bawe ukabubasigira ukabasigahe koko? Sinatinya kuvuga ko numva ntakibagwiriye rwose. Oya Mikwe, mukomere kandi mwihangane kuko rwose mwanyuze mu bikomeye. Ariko kuba muri kumwe ubu rwose biranshimishije. Ndanabibashimira rwose. Ni intambwe ikomeye izatuma mwongera kubana neza. Ariko si ubundi kuki utari warambwiye ko wasomye Kanya? Ntundenganye nanjye byarantunguye. Aho mbimenyeye nigihe nari narahukaniye kwa Nzungu. Ese gusa nateganyaga kubikubwira
nuko mba ndarembye. Aba we. Ubu rero mwanze mukunze mugomba kugira uburyo bwo kuboneza urubyaro. Kuko bitabaye ibyo kanyange ahise asama rwose byamugwa nabi cyane. Ibyo si byumbwiriza nzu. Kuva abaganga barambwiye ko umubiri wa kanyange washegeshwe ku buryo ashobora kutongera kubyara. Ubu niyo wambwira uti mwibanire nka mushiki na musaza. Nabyemera nta kabuza. Oya humura ntibizagezaho. Nimukurikize inama nta kibazo zagira rwose. Kanyange mugore wanjye. Ndakumva mugabo mwiza. Tutari kumwe nabonye uburyo nge n'abana tugukeneye pe. Numvise neza ko ntabaho ntagufite. Kuba rero wari wasize ubuzima kubera nge sinzi uko nabyita. Kanyange dore mpfukamye imbere yawe. Ndakwishaka ni ukuri. Ndakugize mpfukama. Ndeka mpfukama. Haguruka Mikoye. Amarira warize munsi arahagije pe haguruka. Oya. Uretse mbanze nkubwire mpfukamye kuko ubu noneho nemeye kuko tuboneza urubyaro. Kandi niba ngombwa tuzagumane we n'abakobwa bacu babiri bonyine. Mikoye, nyemera nguhobere. Wumva uburyo ngukunda kandi ko nanjye nabaho tutari kumwe. Ndagushimiye ku byo umbwiye byose uyu munsi rwose. Ahubwo nzu, ndakwinginze ntuva utadufashije guhitamo uburyo bwiza nakoresha. Maze nkishimana n'umugore wanjye rwose kandi tukaboneza urubyaro. Rukwanga, karame. Ndashaka kumenya impamvu usigaye ukora akazi winenaguzwa nk'utagashaka. Niko, mwirukane nzana undi akazi wagahaze. Nuko bari iki simbwiye gutyo boss? Ka kazi mana gakoze neza. Ugakora neza se gute niriya nk'ikimeze kuriya? Yenda kutsatugwaho. Waburiye igiti cyo gutega hariya hepfo kugira ngo zirambigo zitazatembagara. Ariko rero, nuko rwose murandenganya. Ubu ni mwemwe mwavuze yuko mugiye kuzahoba ku rugo rw'amatafari ndetse n'amabuye. Sibyo? Ahubwo sinzi ikintu cyabikereje aho. Ibyo kubaka igipangu cy'amatafari ntibikureba. Urabyumva rwangari. Wowe kwikirana ibihari, ibidahari ubiturekere. Ariko boss, ubundi ibyo ngibyo tunabyihore. Rwose iby'inkiki z'urugo nta nubwo bibabaje cyane kuko no kuzisana biroroshye cyane. Ushatse kuvuga iki rukwanga? Nashaka kuvuga ko nyine hababaje ingo za hani nyarweya mbona ziri mu manegeka. Kandi ibyo ngibyo bigira n'ingaruka ku bana dore ko isi ihora yirukanka inyuma y'amafaranga. Uratangiye na bya bigambo byawe. Ingo ziri mu manegeka susibonye he ko nta rugugira. Ese ntunishira ngo wibuke kuri imbere ya sobuja da? Nange ubiba byandenze pe. Wagira ngo iwabo nta bakuru bahaba. Aha. Ariko rukwangari nagorwa ye. None se ubu ngubu ko mvuga ibyo nabwiwe n'abakuru koko mbizire koko? Maze rero rukwangari unyumve neza. Ujye umvanira bintu by'abakuru biharaje ahangaha buri kanya ngo abakuru bakubwiye. Buri kanya ngo ibyo bintu rwose simbishaka muri uru rugo. Mvuga kuri nyama. Niba ushaka kuzana baterekera uzasubira ibyo ngiyo uzatarama aho waturutse. Nta mivumo nshaka muri uru rugo. Oya. Nyamara umuti ntago ari ukumbwira nabi. Naho ubundi ingo z'ahandi nyarweya ngiye mbona zikeneye icyuhagiro pe. Naho ubundi korona yazaza ikabafatanya n'amakimbirane muhorana. Aha, watubwiye rero twumvise ngaho ujya mu ishyamba ujye gushaka ibiti byo gutegesha iriya nkike itazatugwaho. Ntacyo ndagiye ariko musigare mubitekerezaho. Genda se nyine twumvise. Yewe ariko kabanyana nta muntu utazanyogeraho uburimiro ye. Ubonye na rukwanga ariko ko ngo mpimanuro. Nge buriya mba numiwe pe, si ukubeshya. Gusa nyine rwa rukwangari hari ibigambo byinshi ruhuraguraho ugasanga ruguye ku ijambo rizimbada. Buriya kiba kitubwiriyemo. Yewe ngo bavuga ibigondamye umuhoro ukarakara nyine. Buriya se hari aho abatadukubise umwotso. Wagize ngo se ubundi ntidukeneye kwikebuka. Ku byerekeye iki kabanya? Buriya se, kanyana ubona tutarabaye tereriyo koko. Nyamara akeneye kwegerwa muri ino minsi. Cyakoze ibyo uvuga byo nukuri pe. Kuko nanjye naje gusanga ashobora kuba afite nk'ikibazo zinzitse kimuremereye kandi turi aho tutabizi. Oya byo kirahari rwose kuko ubusanzwe si kuri ya mezi. Nyamara wasanga hari isano bifatanye n'inkuru mperutse kumva na yabesi. Inkuru bwo kukizi. Ngo Kivumbi yasigaye ashakishwa n'inzego z'umutekano zirimo polisi da. Yari yiharaje rwose gusohokana utwana akatujyana mu maroji agiye kudusambanya. Ngaho. Ibyo se kandi ukabihuza ute na kanyana? Kandi barakururanaga. Nyamara wasanga yaramuteye inda cyangwa ibindi birwara tukaba twicecekeye aho. Ahubwo se niba Kivumbi koko ari uko bimeze, polisi yaba itaraza gukora iperereza ku ruganda cyangwa hacumbitse? None se koko Kivumbi yaratorotse? Margo, abapolisi ubona aha bagomba gusaka igipangu cyose. Ese iriya nzu ikorerwamo iki? Hariya niho nororera inkoko zanjye n'inkwavu. Ariko wagiye ureka kubeshya ubuyobozi Marigo. Gabanya ayo matiku yawe papiya. Ubu se hari utazi ko mbere ya korona nari mfite mucoma noneho?
ariko ubundi ubugabo nkamwe nta kindi kibabera uratse akubitwa gusa ntabwo wigeze worora rwose bona we ahubwo nibasake vuba ziranzu zose zo mu gikari bagere no muri riya nini ese ubundi mudugo ubu kagimba kuko yanyica mwari kuzavuga iki ese ubundi ubwo nicyo kubise kugo ari kuzavuga ko wapfuye ngo niki yamubise sinzi icyo ari cyo icyo nzi ni kimwe nuko yari afite umugambi wo kunyica kibanira na Marigo bonyine cecekaho nyiranzi cecekaho ngaho urumva wavuze ariko wavuze icyo yaguhoye hari umuntu utakize ntiyaguhoye uwo munwa wawe wigize nk'uwisande ariko umva mwakagira Imana narakoze ndapfaka arahari da abantu bararongora aho gushyingiranwa na nyiranziza nashyingirwa n'ingurube yo mu ishyamba cyangwa impyisi yo mu muhima bikagira inzira mugabane kavuye mwese amagambo uri kuyahuza nayiki Marigo hari abasohora amatora abaga munde ninzu y'umukozi mudugo ahanda hazi nanje neza naho ziriya nzu niho nanje nararaga rwose ariko hajyaga haza kuraramo n'abandi bantu benshi cyane ntaza aho baturutse Marigo uje cumbikira abantu ntuje no kubanza ngo tumenye aho baturutse naho berekeza aho wasanga ari abandi batwibatwa urengero ry'ibyacu nyiranzi nango munwe wawe none se ubuncumbikira abajura nge ntacyo kwibwa se mfite bisa nabyo tavuga suraje ngo byamwe na byirirwa mu rugo mudugo nyenda shaka impapuro z'ubutaka umugabo wanjye yazanye hano wahura vuga impapuro zawe gusa nyanze gusa kivuga nanjye muri byanjye namburi baha rwose bagire vuba rwose mudugo byoshye ngo mugambe yabo bantu rwose yabo papiasi yabo n'uyu mugore inahanga ha barabazi n'abantu badashobotse ni ingero nziza z'abantu bashoberanye mwerwe umva kugira ngo igikorwa gikorwe vuba kandi kigende neza yego biragusaba korohereza inzego z'umutekano zikagera ashoboka hose muri iki gipangu cyawe ikibazo rwose njye mfitebwirijwe impapuro zacu abapolisi bataragusaka ngo bagutegeka rubanda baguta amazi umva mukobwa aba bapolisi ni abanyamwuga ntabwo ari abanyamateka nkamwe mwirwa mukwirakwiza ibihuhi murera gusa oya ibyo twese turabizi polisi yacu turayizera niyo mpamvu ubona rwose nta nubwo badufite ahubwo se wakwinjiyemo ukatuzanira impapuro zacu twebwe tukitahira ugasigara wisobanura Marigo Marigo izo mpapuro remera kuzitanga ku neza ariko ukagimba tumusanza ubwo yaba ari kumwe na moto ya koperative kuko niwe umaze imisa yigendaho mudugo ubundi rwose ndabizi nibyo byabazanye urumva impapuro ndazibaha ariko ukagimba ndetse n'iyo moto sinzi ibyabo rwose kare kose se wigiraga amaki ndayabuze ariko mudugo wanyejeje uyu mugore koko urumva rwose urumva mudugudu njyewe buri ugureba sinkunda kugira amahane ariko umuntu yakomeje kuntondagira nakoreka mwihorera none se ubundi kwimoto nayiguze ndetse n'izi mpapuro nkaba naratanze vansi yanjye ubwo byo nzabisubizwa ngo watanze iki Marigo ngo watanze ndabaza mudugudu oya ngo watanze iki ubuse nkwishyuza amafaranga yanjye yose naguhaye ariko uranyumva koko ahubwo papiya wowe ntacyo ugomba kuvuga ahangaha utananyishyura utantera umujinya nkakwereka igitambaro Marigo ndozemo urumva havese nyine ceceka Marigo ibyabaye byonyine mbaza amasahane y'ibirayi imyumbati ibishyimbo wariye ahangaha bahita bateza iwanyu bakongeraho nenye mu bwobo ngo ceceka rero Marigo ibyabaye byose niwe nyirabayazana wabyo bityo rero ugomba kwemera ugahomba amafaranga yose watanze kuri moto ndetse no ku byangombwa bitari ibyawe ndetse nayo watanze kuri papiasi rwose ahubwo njye nami cyangombwa cyanjye ndumva naninaniro ariko wafunze uwo muntu wawe washinzwe hari uwagise n'uwo wawe wahereye kuwava umuntu uburana ibyangombwa gusa urabiburana se ubundi sigaje urabona usigaje iminota ingahe yo kubaho Marigo kandi ibyo gutukana no gushira isoni ibyo ushobora kubihanirwa si wose ahereye igihe kiyebe hano muri burera yose yigeze akara iyi bahereye rwose nicyo kibazo kidukomereye mudugu n'impamvu rwose Marigo guhera uyu munsi utegetswe gufunga akabari kawe kuko uretse no kuba warahohoteye papiasi urashinjwa no guhohotera abagabo n'abagore witwaje aka kabari kawe mudugu ayo ni amagambo n'amatiku by'abanyamurera iyi injira hit bar n'indi itafashije koko umbajije abantu bari amahangara n'abahanywereye nabona hahaye serivisi ntacyo na kimwe yatumariye mudugu hoteli ziraje none rero mutangiye mu miryango ndetse ihoterwa rishingiye ku gitsina riba ryinshi bayifunge rwose iyi bar ni bayifunge duhumeke ese ubundi wakwishyura ibyo bagusaba ubundi ugakomeza ibyawe njye Marigo mwene Martin ntawe nzishyura rahira Marigo rero mutabasha kwishyura uyu mutungo wawe uraza kuwucunga n'ubuyobozi kugeza igihe uzarangiriza kwishyura ibyo wangije byose urakoze cyane muyobo ubwo rero nasohoke polisi yafunze mudugu njye ntabwo asohoka muri iki gipangu nimushaka mu ndase kuko ntaho njye
ibintu birimo akagambane kakozwe na gasake afatanije n'ibindi bisambo nka Fatuma na Gasira. None nawe kuko umuyobozi baragukorompye urabyemeye? None aho wiyemeje gusuzugura ubuyobozi? Ubuyobozi se bubereyeho kurenganya abaturage bayoborwa? Ariko ubundi kuki mutazana akagimba hano kubundi ariwe muvuga wagiye abisinyira? Cyangwa kuki papiyasi wagurishije moto wadafungwa? Ariko ubundi igipapuro kibaho uburenganzira bwo kuza kunsaka kiri he? Naha dusubikiye ikinamico umurage y'uyu munsi. Ikinamico umurage mwigezwaho n'umuryango Umurage Communication for Development ku bufatanye na Population Media Center, Ministeri y'Ubuzima ibinyujije muri RBC ku nkunga ya The Global Fund ndetse na Swiss Corporation.